Amani yafashe ijambo ryo kurimbura abayuda bose ngo bibagirane. Amani yasongoye igiti ngo akibambe umuyuda Moridekayi. Erega umwami afite icyo apfana natwe, erega umwami afite icyo apfana natwe. Inkware y'inyabugingo izadorera mu itongo ry'uwayihigaga. Amani yafashe ijambo ryo kurimbura abayuda bose ngo bibagirane. Amani yasongoye igiti ngo akibambe umuyuda Moridekayi. Erega umwami afite icyo apfana natwe, erega umwami afite icyo apfana natwe. Inkware y'inyabugingo izadorera mu itongo ry'uwayihigaga. Imana yabigizemo uruhare kugira ngo ubu gihume kiracyakora. Imana yabigizemo uruhare, niyifite urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Bya bihe warabihinduye Mana, bya bihe warabihinduye Mana, natwe twibutse neza yawe mutayu. Waratugaburiye Elohimu we, waratwambitse Elohimu we, waradutenuye Mana we, uraturera uradukuza. Ibigeragezo si sudire muhumure, kandi nakiza kugera aho kiruta icya mbere. Biterwa ubwoba n'ibihuma n'ibizagushora, ibishingitse wabinyuzemo ntabwo byagushinguye. Erega kagabo gahimba kandi katarahagira, yewe wa musonyi we mbese wiyitiki, wa muyaga we n'ubuhuha ntabwo uzadushobora. Mwana nijoro igacuma cuma imiti mibi kicuma, maze ijoro nibitukabona rirakeye.